Onde Papa Sava? Sava! Jamai, madata. Ndimbo. Ishyamba ryose se. Ariko nk'ibi biti muwa mugenda muca amashami muca amababi, muzi ko ari byo biyungura umwuka duhumeka koko. Ariko wa mugabo harya ngo wigurukanye umutanyu ngo n'ibi yamaze. Ubu ibi bya tubabi tubiri twaye ikishyamba koko. Dutwaye ikishyamba tubabi tubiri. Ubwo waguca agace ku rutoki nubwo ari rutoya wakumva ntacyo ubuze. Ubundi si ibi bingi bubyahiye ubi amaye. Kugize imiravumba nyiramunuka nabi. Ivugire wa mugabo we. Ivugire. Nagira ntese na ivugire. Ivugire. Nakumvaho. Muve hose ari kubundora arabona nkuriho. He? Soni. Ubundi subijyanye ahubwo se papa sava ubu noneho uramarira iki koko umarira iki ndakumarira iki habaye iki se ko hari abagabo hadapfa abandi papa sava ntuzi wa mwana wanjye wari urwaye wari uri mu bitaro mu minsi ishize ntuzi ko namuvanyemo kubera ikibazo cy'amafaranga ubu noneho nakarumuna ke kafashwe ayiwe umwe arahitisha hasi undi ahitisha hejuru ubu byanyobeye rwose byanyobeye ibi se akaba ari ibyo uvuye kubahamurira ariko wa mugabo we burya ngo uhiriye mu nzu nta badapfunda imitwe ubu mvuye kubahamurira ngo ndebe ko hari icyo byatanga ese niko ndimba kwa kabika se kwa nkakeza niko ye abana bawe barwaye imvange z'indwara ku buryo niko wenda da umuravumba barawuduhaga ngo uvure inkororo ukagukorogoshora amatwi ukayamara umubirizi nawo bati uvure inzoka ubundi ukabimira neza neza hanyuma se nyiramunuka nabi cyabaye umusave se niko umusave ugiye kuboza mu nda ko nzi ko umusave bawukoreshaga baboza ikivure bagiye kwenga reka wa mugabo nyine ni ukugenda nkavangavanga nyine nkareba ko hari icyo byatanga vangavanga ariko se ndimba nkubaze nk'umuntu w'umugabo koko umugabo nkawe w'umusirimu koko umugabo uzi kugitera inda sinabonye umugore wawe atwite umugabo uzi ko ufite abana batoya mu gihe uzi ko nta mafaranga ubitse ahantu uvuga uti mbitse amafaranga ahangaha barwaye nayakuramo nkajya kubavuza niyo haba mu mahanga kuki udafatikanya n'abandi gushake ubwisungane mu kwivuza mugire mitiweli ariko si ubwisungane mu kwivuza ubushize ntabwo nari naguze mitiweli zarinze zishira se hari izo bivurijeho none kuba batarivuje se none niyo mpamvu utagura indi kuba batararwaye urumva warahombye none se bayivurijeho none ko batazivurijeho ngaho mbwira nari kugura izindi zike tubigire dute noneho tubigire dute none suragira ngo tubigire gute nyine ndakubwira nti ntago bazivurijeho ngo none ngo tubigire gute ko uko twakemura ikibazo cy'abana ntibarembere mu rugo ntambona urakaye urahekenya kubera iki oke ntacyo ngiye nari ngize ngo turebe uko tubigenza hanyuma nkurwaneho abana ntibarembere mu nzu sibyo none rero ubwo wumva nyine batayivurijeho ntibayivurijeho ntibayivurijeho akaba ari intero ibaye intero ikaba n'inyikirizo ubwo ugenda wandika agapapuro kanditseho ngo ntibazivurijeho ukajyane mu isuzumiro kabasuzumishe nurangiza wandike kandi ntibayivurijeho ukajyane muri farumasi noneho nako kaguhesha imiti ntibayivurijeho ntibayivurijeho barivuje ntibivuje ntibarwaye urumva icyo ari cyo gisubizo cy'umuntu w'umugabo nkawe nta soni nari gutanga amafaranga yandi yes. Ntibazivurijeho